Turabashimiye inshuti bavandimwe mukomeje dukurikira kuri ibi byigisho byiza bijyaniranye n'igihe tugezemo, byigisho bijyaniranye nanone n'igihe abantu bose bashobora kumva kandi bagasobanukirwa, kuko igihe tugezemo ni igihe gisoza amateka y'iyi si, akaba ariyo mpamvu buri wese agomba kwita ku bugingo bwe kandi mu kubwitaho agashishoza cyane kugira ngo uko umuntu yibwira, uko umuntu atekereza bibe bihuje no gushaka kw'ijuru. Murayaganira rero na mwene so bagira inshuti Pierre Haleluya, aho tugiye kuganira ku cyigisho cyiza kirimo umugisha kuri buri muntu wese. Reka mbere kugira ngo tuganire tubanze twasenga. Turagushimye data wa twese, tugushimira imiburo n'inama uduha, tugushimira mwuka wawe wera wadusigiye kugira ngo igihe tumwumviye tumwemereye dukore ibihuje no gushaka kwawe, utubere umubyeyi natwe tukubera abana, ubihimbarizwe. Reka rero iki cyigisho cyiza kijyaniranye n'iki gihe turimo uduhe kukumvira, ndetse n'abandi bazakurikira ibi byigisho twese tugira impano yo kukumvira kugeza igihe uzagarukira tukagusanganira mu kirere, mu izina rya Yesu, amen. Icyigisho rero tugiye kuganira ni icyigisho cyiza kivuga ngo ishungura. Ishungura ni iki? Ishungura ni nde urikora? Ishungura rikorwa bitewe n'iki? Ishungura rikorwa ryari? Ishungura rikorwa nande? Ishungura ribaho mu buhe buryo? Nguko uko tugiye kugenda muri iki cyigisho, gusa ikigaragara ni uko buri wese arimo, ni uko buri wese agomba kwiyumvamo, kuko buri wese atiyumvise muri iki cyigisho aba yacyumvise nabi. Ntabwo bitangaje ko rero nanjye uvuga ndiyumvamo, ntabwo ari igitangaza, ahubwo ni ukugira ngo turusheho kumva amahirwe ijuru ritwifuzaho muri uyu mwanya. Ishungura tubishyize mu rurimi rusanzwe runumvikana mu rurimi rw'ikinyarwanda, nubwo no mu zindi ndimi bashobora kubyumva mu ndimi zabo, niko kugosora. Kugosora rero ntabwo aba ari bibi kugosora, nta nubwo aba ari bibi ku bikenewe cyangwa se ibigosorwa, ahubwo igosora ribaho kugira ngo ibidakenewe na nyiri ukugosora bivemo. Turabizi igihe bagosoraga ingano, igihe bagosoraga ibigori, igihe bagosoraga amasaka, igihe bagosora uburo, ntabwo ugosora aba ababaye kubera kugosora, aba anejejwe nuko agiye kubona umusaruro ufatika kandi wujuje ibyangombwa. Nguko rero icyigisho cyacu kigiye kugenda, niyo mpamvu nshaka kugira ngo natwe twishimire yuko iri gosora, iri shungura twaba abifuzwa n'ugosora ari we data wa twese wo mu ijuru, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Tugiye kubanza rero isomo riboneka muri Amosi igice cya 9 umurongo wa 9. Umuhanuzi muto witwa Amosi igice cya 9 umurongo wa 9 aravuga ngo, kuko nzategeka kandi nzagosorera inzu ya Isirayeli mu moko yose, nk'uko ingano zigosorerwa ku ntara ntihagire n'imwe igwa hasi. Niko twari tubanje kubivuga, ingano nazo ziragosorwa. Ahangaha nyiri ukugosora aravuze ngo nk'uko ingano zigosorwa ntihagire na rumwe rugwa hasi. Ariko biraza kurangira hari kiguye hasi, ariko kitari ingano, icyo turi buze kureba. Imana rero isezeranya Abisirayeli umugisha ku iherezo, niyo nsanganyamatsiko cyangwa se niyo magambo abanza iki cyigisho cya 9. Nubwo igosora rigomba kubaho, Imana yashizemo umugisha, Imana iri kugaragazamo umugisha, izina ry'Imana nirikomeze guhabwa icyubahiro. Ushobora kwibaza uti kubera iki noneho nta rugano na rumwe rugomba kurwa hasi nk'uko Amosi abivuga? Ese hagwa hasi iki?
ubwo turi buze kureba, tugiye kureba rya somo umwami Yesu Kirisitu yavuze. Na Yesu Kirisitu ntabwo ari Amosi gusa wabivuze mu isezerano rya kera, na Yesu Kirisitu yabivuzeho. Yesu Kirisitu yabivuzeho muri Luka igice cya 22 umurongo wa 31, 22 umurongo wa 31, Yesu avuga ko Petero agiye kumwihakana. Hariya twumvise Amosi avuze ari ingano, nubwo icyo gihe nazo ziterekezaga ku ngano, kubera umuco wari uriho icyo gihe byagaragaraga yuko bakundaga kugosora ndetse bagahinga ibinyampeke byinshi. Ariko Yesu Kirisitu hano none agiye kubivuga bitari uburyo bw'umuco, kugira ngo uwo ari we wese arusheho kumva none ko atari ingano, ko atari amasaka, ko atari ibigori, ko atari impungure, ko atari uburo, ko ahubwo none bihindukiriye abantu. Noneho ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka igice cya 22 umurongo wa 31, aravuga ngo Yesu avuga ko Petero agiye kumwihakana. Kandi umwami Yesu aravuga ati, Simoni, Simoni, dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka. Byumvikane ko umuntu wagosoye imyaka, iki cyigisho yacyumva cyane kuruta umuntu utaragosoye. Ariko weho ndakwinginze ngo kwizera kwawe kudacogora, nawe numara guhinduka ukomeze bagenzi bawe. Uyu wabwirwaga ahangaha yavuganaga na nyiri kugosora ari we Yesu Kirisitu. Noneho agaragaza yuko iri gosora rigiye kubaho, rikaba noneho mu ntumwa za Yesu Kirisitu, niko kuvuga igosora rikabera mu itorero rya Yesu Kirisitu. Aha cyari mu gihe cya Efeso. Tuzi yuko Efeso yamaze imyaka 100 ibanza ukurikije igihe Yesu Kirisitu yavukiye hano kuri isi. Iri ryari igosora rigiye kubaho mu gihe cya Yesu Kirisitu. Niyo mpamvu Yesu Kirisitu yabwiraga ngaho intumwa ze nk'uko iri shungura cyangwa se igosora rigiye kuvugwa ahangaha rinareba abitorero ndetse n'isi muri rusange. Yesu aravuga ati, Simoni, Simoni, abivuga amagambo ngo iyo Yesu yavugaga ikintu inkubwe ebyiri, uko habaga harimo nk'indahiro. Simoni, Simoni, dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka. Ariko weho ndakwinginze ngo kwizera kwawe kudacogora, nawe numara guhinduka ukomeze bagenzi bawe. Aramubwira ati, Mwami, niteguye kujana nawe mu nzu y'imbohe ndetse no mu rupfu. Aramubwira ati, Petero, ndakubwira yuko uyu munsi ngo kitaraza kubika utaranyihakana 3 ko utanze. Iki ni icyigisho kizwi neza, ariko reka tugisome tukirangize kugira ngo twumve icyigisho kigiye kwerekeza. Umurongo wa 35, kandi arababaza ati, ubwo nabatumaga mudafite impago cyangwa imvumba cyangwa inkweto, mbese hari icyo mwakennye? Baramusubiza bati, ntacyo. Arababwira ati, ariko nonaha ufite uruhago rurimo ifeza urujyane, n'ufite imvumba nuko, ariko utabifite agure umwitero we ngo abone kugura inkota. Ndababwira yuko ibi byanditswe bikwiriye kunsohoraho ngo yabambanywe n'abagome, kuko ibyanje byenda gusohora. Baramubwira bati, Mwami, dore inkota 2 ngizi. Arababwira ati, ziramaze. Ngiki rero icyigisho byumvikane ko mu isezerano rya kera igosora ryabagaho. Murabizi ko mu ngobyi ya Edeni igihe Imana yatangaga amabwiriza irababwira iti, muzororoke, muzarya ibi, muzarya. Ariko igihe Satani yahegeraga, tuzi ko ingorane zaturutse ku byerekeranye n'ibyo bariye batari bemerewe. Mu gihe cya Nowa ayo makuru turayazi, no mu gihe cy'Isodomu n'i Gomora ayo makuru turayazi, mu gihe cya Yesu Kirisitu ayo makuru turayazi. Nariyo dusomye ahangaha yuko bagombaga kugosorwa. Ese noneho muri iki gihe cyacu igosora ryo rizagenda gute? Ishungura rizabaho gute? Rizafata abandi? Reka
dusome ibyanditswe n'ibyanditswe dukoresha gusa kugira ngo bitaba inyigisho za kimuntu, bititirirwa umwigisha, bititirirwa ubisoma, bititirirwa wamukurikirana ku rubuga. Reka twifashishe igitabo kivuga ngo umwiteguro w'akaga gaheruka, kuko igosora rigomba kubaho mu kaga cyangwa akaga cyegereje. Turebe icyigisho cya 4 muri icyo gitabo cyo kwitegura akaga gaheruka. Ni icyigisho kivuga ngo ishungura, icyigisho kivuga ngo ishungura, icyigisho kivuga ngo igosora. Bantu b'Imana, bagenzi banje, inshuti, bavandimwe, ubwo igosora ribaho bavuze ko nta rugano na rumwe ngo rugomba kuzagwa hasi. Bivuze ko Yesu Kirisitu umuntu wese azumva, afite, abona, atazamubura cyangwa se atazaba nk'urugano ruguye hasi, ahubwo azakora uburyo bwose bushoboka kugira ngo amuramire nk'uko ingano ziramirwa. Ishungura ni imvugo yakoreshejwe ivuga ubunararibonye bwihariye mu guhitamo no guhakana mu bwoko bw'Imana. Ishungura ni uko abana b'Imana bamwe bazahitamo, abandi bagahakana. Iri hitamo no guhakana byose bikazabera ku byanditswe byera. Mu gihe cyo guhura imyaka bashungurira impeke mu kayunguruzo kugira ngo impeke zice mu myenge y'akayunguruzo kandi umurama uhuhwe n'umuyaga. Bisaba kugira ngo twumve akayunguruzo ni iki muri iki cyigisho. Umurama ni uwuhe muri iki cyigisho, umuyaga uzaba uwuhe wo muri iki cyigisho. Nanone mu mugabane uheruka amateka y'itorero hazaba ishungura mu bagize itorero. Impamvu zikomeye z'uko kugosorwa cyangwa se gusohorwa n'izi zikurikira. Tugiye kureba impamvu zigera muri 5 cyangwa se 4 z'ingenzi zizatuma mu itorero ry'Imana habamo ishungura, kandi uko bizagenda kose bizaba, kuko ni ibyanditswe, ni Yesu Kirisitu bivuga. Ntabwo ahinduka, niyo mpamvu n'ibyanditswe bidahinduka, bivuze ko n'amateka atazahinduka. Ingingo ya mbere izatuma habaho igosorwa, izatuma habaho ishungura, iravuga ngo n'uburangare no kudamarara. Uburangare no kudamarara. Ese abantu barangariye iki? Abantu badamarariye muki? Reka turebe ikintu gitumye abantu barangara abandi bakadamarara. Mu bintu bitumye abantu barangara ndetse no kudamarara ni ukuba akazuyaze. Umubare w'abagize ako gatsiko wari wagabanutse. Bamwe muri bo bari bavanywemo n'ishungura maze basigara mu nzira. Abatagira icyo bitaho n'ababona ko ibintu byose ari kimwe, batari bifatanije n'abari basingiriye bihagije ukunesha hamwe n'agakiza. Iyi ngingo ya mbere igiye gutuma habaho ishungura, habaho kudamarara mu bwoko bw'Imana, nk'uko byabaye mu bwoko Yesu Kirisitu yarayoboye arizo ntumwa ze, ngo ni ukubona ibintu byose ari kimwe. Kubona ibintu byose ari kimwe, ukabona imirire yose ni kimwe, nta gutandukanya ibyera n'ibitera, nta gutandukanya ibyejejwe n'ibitejejwe. Imyambarire yose ukabona ni kimwe, imivugire yose ukabona ni kimwe. Abigisha bose ngo bose bari kwigisha ijambo ry'Imana. Mbega iyi ngingo ngizashungura benshi. Ariyo mpamvu abantu benshi bari kugera kuri iyi ngingo bakavuga ngo upfa kubura kuvuga Imana. Mbese si Imana yo mu ijoro? Ngo natwe niyo tuvuga. Ngo mbese si iby'ijoro uvuga? Ngo natwe nibyo. Mbega ino ngingo ngiratwara abantu benshi. Mbega ino ngingo ngiratuma abantu bahinduka umurama. Mbega ino ngingo iratuma umuyaga uhuha
niba ubona abigisha bose ari bamwe, niba ubona imirire yose ari kimwe, niba ubona imyambarire yose ari imwe, niba ubona abantu bose bari kugenda kimwe, niba ubona abantu bose bari kwerekeza hamwe, niba ubona abantu bose bari kuvuga kimwe, niba ubona abantu bose bari kureba kimwe, niba ubona abantu bose bari kumva kimwe, niba ubona ibintu byose kimwe, umuyaga ntabwo uri bugusige, umuyaga ntabwo uri bunsige niba ariko bimeze. Ingingo ya kabiri itumye hagiye kubaho ishungura, hakaboneka ingano, hakaboneka n'umurama. Ni ingingo ivuga ngo akarengane gatewe n'ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko ry'icyumweru. Akarengane gatewe n'ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko ry'icyumweru. Abantu benshi havugwa icyumweru baravuga bati nta kibazo, icy'ingenzi ni ugusenga, Imana niyo dusenga, ntabwo natwe ari Satani, namwe iyo musenga niyo turayemera kandi turayumva. Ariko kibazo uti kubera iki bamwe basenga kuwa gatanu, abandi kuwa gatandatu, abandi kuwa karindwi, abandi kuwa mbere? Ngicyo ikibazo. Ya ngingo ya mbere impamvu izatwara benshi ni uko nyine n'abasenga ku isabato, ku cyumweru, kuwa nyuma se cyangwa se kuwa gatandatu, nuko bazaba bagiye kubera ko bazaba bamaze kubona ibintu nk'aho ari kimwe. Ishyirwa mu bikorwa byerekeye ibikorwa by'itegeko ry'icyumweru. Igihe cy'ishungura cyaratangiye kandi kizakomeza. Abashidikanya bose gufata umwanzuro wo kwakira ukuri kandi ntibitangire gukora umurimo w'Imana, ishungura rizabashira hanze. Bidatinze ubwoko bw'Imana buzageragezwa, kandi umugabane munini w'abageragezwa nk'abanyakuri muri iki gihe bazaboneka bameze nk'inkamba y'icyuma. Dore ikizatuma ino ngingo itwara abantu benshi ni abantu bumva isabato iri mu kuri, abandi bakumva ku cyumweru ni mu kuri, maze ngo bagatinda gufata umwanzuro. Gutinda gufata umwanzuro si bizaba bitewe n'iki? Amaze bariva none si ko aho dusengera mbona abahari ari abo kwizerwa, ko mbona abo dusengana si bavuga Imana neza, ko mbona abo dusengana se. Maze wirengagize ko hari umunsi Imana yejeje kandi gaha umugisha, ari we munsi w'isabato. Hanyuma utinda gufata umwanzuro bitewe n'ubwinshi bw'abo musengana, bitewe n'ubwiza bw'insengero musimusengeramo, bitewe n'uko ababwiriza iwanyu bigisha. Wirengagize ko isabato ari itegeko rya kane, maze Satani akurendeze, Satani akuzarize. Utinda gufata umwanzuro kuri ino ngingo, maze ishungura rikugereho risange uri kureremba mu bantu batari bafata umwanzuro, uhinduka umurama, hanyuma umuyaga nuhuha uhita ufata ikirere. Ikindi kizatuma kiri muri ino ngingo ya kabiri, kizatuma abantu bahinduka umurama, kudakora umurimo w'Imana, kutita ku murimo w'Imana. Bivuze ngo abantu batita ku murimo w'Imana bakawuharira abandi, bakawutereranamo abandi, bakumva ari, cyangwa se hariho n'abashobora kumva aribo bawukora abandi batawukora. Ibi byose bizaba mendezo yo gutuma bamwe baba umurama, abandi babe ingano, atari uko abandi babafatiye imyanzuro, ahubwo ari uko abantu ubwabo bazaba biyumva ngo nje ndikumva ari bariya bawukora, ngo nje ndikumva ari bariya bawushoboye, nje ndikumva ari nje uwushoboye abandi batawushoboye. Ibyo byose bituma abantu bahinduka umurama mu gihe bakagombye kuba ingano. Ngo bidatinze ubwoko bw'Imana buzageragezwa, kandi umugabane munini w'abagaragara nk'abanyakuri muri iki gihe bazaboneka ko bameze nk'inkamba. Uyu murimo ntabwo usaba uko umuntu agaragara inyuma, ntabwo usaba uko umuntu awumva. Ngo abantu benshi bagiye bagaragara nk'abizerwa,
igihe iyi ngingo ya kabiri cyangwa se igihe nyiri ukugosora azaba afashe inkoko, azaba afashe intara acugushije, nacugusa ubwa kabiri, abantu bagaragaye nk'abanyakuri, abantu bagaragaye nk'abizerwa, nyamara badahamanya na Yesu Kirisitu, bose bazahuha n'umuyaga bavemo. Ingingo ya gatatu izatuma abantu bahinduka umurama, izatuma abantu bahuhwa n'umuyaga, kandi bakagombye gukomera ngo ni ukwanga ubutumwa bw'ab'i Laodikiya. Kuko urakaza uyaze Laodikiya we, niko Yesu umuhamya wizerwa w'ukuri avuga, kandi ukaba udakonje ntubire, ngiye kukuruka. Nyir'ugucugusa intara nayicugusa ubwa gatatu, izaba igeze ku Banyalaodikiya. Abanyalaodikiya ni abantu bameze gute? Ni abantu bakazuyaze, ni abantu babona ukuri, bakakubona pe, bakabona niko bakanakwishimira, bakakubamo. Ariko n'ibitari ukuri byaza bakavuga bati nta kibazo, reka tube tubifasheho, reka tube tubyemeye, icy'ingenzi ni uko, icy'ingenzi si uko. Ahari wabona abibaye gutya aribyo maze ukuri bagashakisha ukuntu bakuvangamo izindi nyigisho, akaba ariyo mpamvu Abanyalaodikiya iri shongora ritazabasiga ngo abahora bidamarariye kandi ntibite kuri uyu muburo wa Kirisitu, bazatandukanywa n'itorero mu gihe cy'ishungura. Mpera ko mbazi icyo ishungura nari nabonye nisobanura, bansubiza ko ryari ryatewe n'inama y'umugabo wo guhamya ukuri w'itorero ry'i Laodikiya. Iyo nama izagira umumaro ku mutima uyakira, uzamutera guhimbaza ukuri. Bamwe ntibazayemera, bazayirwanya, kandi icyo nicyo kizatera ishungura hagati y'ubwoko bw'Imana. Nabonye ko ubutumwa bw'umugabo w'ukuri bwumviswe by'igice. Ubwo buhamya bukomeye ari nabwo butuma itorero rishyirwa mu mugabane uyu n'uyu, bwatekerejwe nk'ubutaremereye ndetse burasuzugurwa. Bugomba gutera abantu kwihana kutajenjetse. Ababwakira by'ukuri buzabahindura kandi buzabatunganya. Kuri iyi ngingo hagomba kuzamo ingingo yo kwihana, ngo abantu bihanye by'igice, ngo abantu batumvise inama mu buryo bwuzuye, abantu badakunda gusoma ngo bemere icyo Mwuka w'Imana avuga. Iyi ngingo irabatwaye. Ingingo ya kane igiye gutuma habaho ishungura, ngo benshi bazayobywa n'inyigisho z'ibinyoma kubera ubumenyi buke bw'inyigisho z'ukuri. Iyi ngingo izashungura abantu bazi bikeya, kandi koko aha tuzengurutse usanga abantu benshi bazi bikeya. Urabwira abantu ati nyabuneka mufate Bibiliya musome, bamwe bakavuga ngo mu kiliziya aho nsengera padiri arayifite. Ukabwira abantu ati nyabuneka musome, ati twebwe ntabwo dusoma Bibiliya, dusoma Korowani. Ukabwira abantu ati nyabuneka musome, ati twebwe tuyisoma twitonze kubera ko ngo Bibiliya ni inyanja. Nyabuneka musome. Ngo ariko ngo gusoma ni byiza, ngo ariko ngo urebye ngo iyo abantu bize byinshi ngo bazabazwa byinshi, bagasoma bike ngo kugira ngo bazabazwe bike. Mbega ishungura ngo riratwara abantu benshi, mbega ishungura ngo riratwara abantu bo kwizerwa, mbega ishungura ngo riratwara abizera. Igihe kiregereje ubwo hagiye kubaho umubabaro no kujijwa gukomeye. Satani nka marayika
hazagera aho ayobya n'intore niba bishoboka. Iyo bavuga intore ni ba bantu bari basobanukiwe, ba bandi tubona ngo ni abanyempano, ba bandi tubona ngo ni abanyamwuka, ba bandi ngo tubona ngo bafata iminsi 7, iminsi 40 n'iminsi 50 ngo bari kwiyiriza, ba bandi tubona bahanura ibintu bikaba, ba bandi tubona bavuga ijambo ry'Imana tukabona turanyuzwe. Mbega ngo baratwarwa n'ishungura, mbega ngo baragenda, mbega ngo baragenda nk'uko urupapuro rugenda mu kirere, mbega ngo baragenda nk'ukibaba rigenda mu kirere, mbega ngo baragenda nk'uko ugosora umurama ukaguruka iyo uhushwe n'umuyaga. Mbese urukumva ibiro bazaba bafite? Mbese mwene data mushiki wanjye urukumva ibiro bazaba bafite? Reba urupapuro mu kirere, reba ibaba ry'inyoni cyangwa ry'inkoko iyo riguruka, reba iyo umurama uvuye ku nkoko uhushwe n'umuyaga, reba uko ugenda, reba ibyo biro abantu bazaba bafite igihe irishungura rizaba riri kubaho. Hazaba imana nyinshi n'abatware benshi, imiyaga myinshi n'inyigisho izahuha. Mu gihe cy'igeragezwa n'icy'ishungurwa, Imana ifite abagaragu bazagaragarira imbere y'amaso yayo ko bayiringiye. Ikintu kizahuha, nta kindi kizahuha, umuyaga azaba ari inyigisho. Abantu benshi baje muri bya bibazo twatangiye twibaza bati umuyaga uzavaye kugira ngo ingano zigende, nako ingano zisigara umuyaga ugende. N'inyigisho zizahuha, wumva uri ibyo avuze n'ukuri, wumva ibyo uri yavuze n'ukuri, wumva ibyo urayigishe n'ukuri, wumva ibyo yavuze, maze uvuge ngo ube nk'aka wa mugabo batumije mu rukiko ngo nahatanga ubuhamya bw'abagabo babiri baburanaga b'inshuti ze. Umwe arasobanura n'undi arasobanura, arebye yabona ni inshuti, arebye n'uyabona ni inshuti ye magara, maze arabareba, arongera arabareba ati ariko murabizi, ati umwanzuro nuko mutsindaguranye. Ese twebwe ntabwo turi kubona inyigisho ziri gutsindagurana? Ese twebwe ntabwo turi kubona abantu bari gutsindagurana? Ese ntabwo turi kubona ahantu hari ukuri? Inyigisho z'ibinyoma zivanze n'ukuri guke zizashyirwa imbere y'ubwoko bw'Imana. Uko niko Satani azagerageza no kuyobya n'intore niba bishoboka. Nshuti bavandimwe, ntabwo uyu muyaga uzahuha, ntabwo ari inyigisho z'ibinyoma gusa, azaba ngo ari inyigisho z'ibinyoma zivanzemo ukuri. Uzaje uratangira kwigishwa rwose ubona umuntu afashe Bibiliya, abanza yasenga, arambure nk'uko bikwiriye, ariko ubusobanuro umwuka uzaba uri kumukoresha ngo ntabwo uzabasha kuwuvumbura. Cyerekane duhamanya n'uyu mugabo wo guhamya ari we Yesu Kirisitu, ari we ndi kubararikira muri iki cyigisho, kubera ko ishungura rizabaho, kubera ko abashungurwa bazabaho, kubera ko umuyaga uzahuha, kubera ko ingano zigomba gusigarana nyiri kubiba, kubera ko umuyaga ugomba guhuha, umurama ugatumuka ukava imbere ya nyiri ukubiba. Nshuti bavandimwe, ntimugatumurwe n'umuyaga, muhagarare mushikamye, mwemere wo kwizerwa ni Yesu Kirisitu. Yasobanuye ibyo neza kandi birumvikana. Reka mbasabire nanjye ntisize kugira ngo ubwire ishungura rizaba riri kubaho, izi mpamvu zigera muri 5 cyangwa se 4 z'ingenzi zikaba ziri gushyirwa mu bikorwa no muri iki gihe turimo. Duhagarare dushikamye muri Yesu Kirisitu, twemere amategeko ye nguko aboneka mu kuva igice cya 20. Nta tegeko na rimwe rivuyemo, cyane cyane nk'uko tuzi ko hagiye hagendererwa isabato yo ku munsi wa 7 ariwo benshi bita umunsi wa 6. Reka mwuka w'Imana bidufashemo, dukomerere muri we, dukomerere mu mategeko ye, hanyuma umuraba uzaza ugasanga turi muri we, azasange twarabanye nawe, yaratubereye umubyeyi, natwe twarabaye abana be by'ukuri kandi bashimwa. Ibyo nabasabira mu izina rya Yesu, amen. Reka dusenge dusoza iki cyigisho. Data wa twese, nanone turagushimiye kubw'iyi nama uduhaye twese. Reka tugushimire by'umwihariko ukuntu utanze inama zizatuma habaho ishungura, uzaturinde kuba umurama. Twifuje kuba ingano
mu izina rya Yesu, amen.